Previously on Power of Love. Twereke ibintu twipangiye. Ah man, njyewe se kereka niwe waje uno munsi. N'umuhanga nta ribi ndayamana. Njyewe nubwo wenda uno munsi naje. Ah, Reka manike bizi neza. Igisa cyo kivuyeho kandi ujya ureba. Bavuye muri dortoir wakarabye. Wese. Kose ubwo ndi mu kazi, ariko nanone nakaretse umwana akiga, nanone cyangwa se ngashaka n'umukozi. None si oya, ariko ya barwara se ubundi nidufashe n'iki? Ninjye natumye nyina ava muri uru rugo. Ngashiduka yigaruriye umutima wanjye. Si ubundi ndi mwaretse ubundi nanjye tukaganira. Tuganira ibikize? Tukaganira nyine. Agakweto ka bino ufite nuko icana. Wari umeze ute se? Ubundi niwe nari narabose. Ntungubashijemo. Ese nta n'ubwo uzi usaza. Nebereka ayo ngayo se yanyuze kuyakorera reka mwana. Mbese ubu ngubu kino gihembwe nzajya. Nta kibazo. Mbega ikigo wararaye. Ese ko ari wamusohokanye mu kigo hanze? Sha, naramusohokanye, ariko man, urebye twagiye nyine muri iriya boro yo muri PD, mujama nyine ahita ahura na wa musitari wanyu, sha bitari biba kuri Cyane wamujyanye? Ntabwo namujyana, ese njye yarankundaga ko Ese ko yakundaga umaze uriya iminsi wowe musitari. utaza kwiga? Sha, ndagaswa iminsi rega, urumva kubera natazaga ku ishuri man, nari naragize akabazo, nari narahuje akabazo na tica, gusa nyine byakemutse, sinzi niba ari neza. Tica ntabwo bizi ko n'aba yiga igihe. We nta makuru ufite, uzi ukuntu badutayemo? Reka reka. Undi buriya we warahombye, undi wewe bari kuza tukagutama, ariko umva badutayemo, uzi ibiceri dufite ubu? Ndabura se numva ibyaha ibyo mara. Dufite ubu tumeze neza, ni ukuvuga noneho haje abatipe mu kigo, abajabiriza, ariko man bafite ifaranga, ni ukugenda ukabakura ubundi tukiba. Reka reka. Sérieux. Ariko nyine shana mujye mubakora, ariko man nyine abantu babasiye nkatwe nyine nawe murabizi. Ntuze gukinyira Twe nawe. tuzajya Tugende. tubatamo, urumva? Hey bro, twe tuzajya tubatamo, ubundi mwe mugende mu bakurikira. Ariko nyine ubwo ngubwo nawe uriya mugore nyine man, ubu ngubu nsigaye ngenda n'ibihungu ukuntu yanagamo, nyine waramutwaye ubusa urabona. Oya, wigira hasi, ntari turi kumwe man, nzagusigara nanjye, sibyo se? Nyine ubwo ngubwo. Tuzihuriza akarasi. Ubu ngubu urusaku rukora. Man, ibyo bintu man birashikije. Bikize. Nako tubive tujye ku bindi. Nakoze homework, mbega ikibazo we, ukuntu cyari gikomeye. Amazi. Cya kangahe se? Cyari icyongereza. Cya kindi cyari kigize gishushanyije akantu kuvuga bati ni triangle cyangwa Cyangaragaza. Ni triangle, reka kubera. Meze mute? Salama salama. Se sha, warakwamiye hema. Njye nari narabazonze, ndagaswa. Kubona. Neza se? Cyamo nabi. Ujangwe se nto. Ikijangwe nyine ni icyaje class. Umuntu twungutse mushya nyine uri kumubona. Noneho yazirikishije na London. Uyu ni uku tumutunze man. Nuko mutumve. Mumwihorere nawe. Ese bro, ho muneza. Kuki muri hano hantu? Turi hano hanze, twaje gufata akayaga wana mu ishuri hari hashyushye. Icyo se nawe hari aka nta kibazo. Icara nanyirukanye ndamuha nyina uno munsi. Semani. Nese wa mutipe arema. Bayirukanye iki? Uhese. Se aba ngaba. Sha wabyiyoreye Yirukana ko agasota se. sinzi ahantu yagiye pe. Oya no muntu nyine Nese mani basi wagiye ubihindura ukambara London basi. Ronde ni nini? Ukambara nyine ibyo ukenyeje. Kandi mbyamba. Ko muba muri mu biki nk'uko. Si we nurataha. None Ana nzi ko ubu Nayo yagiye. uko wageze utashye. Mwana ndagiye ubu ngubu baranyirukanye. Ese mukobwa wawe umeze ute se? Ndabona umeze neza. Uriya mugabo nashatse nyine ntabwo yabyemeraga ko uza hano. Kubera iki se? Kubera utari umukobwa wiwe ra. Kandi nkabana n'umukobwa we ra. Nanjye nabyaye. Nibyo igihe azabimenyera. Yego, akabaye cyiza. Ntabwo ari cyane. Akabaye cyiza, urabyibushye, urasa neza. Ntabwo ari cyane. Usigaye uruta mu nyoko we. Wapi pe? Kuko nta siporo ukora. Ukora utuntu tw'udusiporo ujye kudutaye nk'utu. Ariko mama nawe. Umusize hehe? Mujama nawe yahise yigendera. Ngo ngewe nyine ngiye mu kawutenda. Urutashye igihembwe kigiye kurangira. Wirukana iki? Egizamini. Mwarajyagiye ko twari turi mu mu siporo. Aha. Ca ni inengo gusa use buriya hantu nibyakwirukana. Nyine byanyirukana ariko Mary nta kintu araza. Nawe Uretse ko wabishaka. nabonye Mary wawe n'ubundi ameze nkawe yewe nta Mary wawe nawe Nari bigerereyo nyine. Karigendera ubundi rero nzaza. Natwe ahantu ejo bundi abonye nanjye wampaye aka weekend Ndaje ubu mugwire nkakeneye. ntari dore Kugira ntari. uze ugakora egizamini. Reka izo gizami muzazinkorere mama. Uretse ko mbona ugiye wishimye n'ubundi wari warabiteguye. Njye nzagukorera iyihe se? English. Njye niyizi y'ikinyarwanda. Genda sha mwari mufite Byose gahunda. tuzabyihorera. Mbikora rimwe na rimwe ariko ndangira. Yego, ariko wari umeze neza. Cha, nyine uwo mukobwa wiwe nyine ndera yagiye ku ishuri nawe. Ariko akazi ke kamaze kunjya, nsigaye nifuza ko banakirukana. Ubwo se? Mushinze. Cyo mvana imbere. Yendi So nyoko. bigize ibiki? Yendi nyokora. Nahamabye. Narakubyaye se. Aho nyoko ari naho uzi. Nzakuriza nkubwira ariko. Urambwira iki? Mu ishuri rero hari ikijama cyanagamo. Ikijama? Ikijama nyine. Iki? Ubwo wakiganiza uvuga ukaba umunyeshuri muzima. Mwese urabona nari umunyeshuri. Ubundi kuza amanota naho. Nta Biza bize ikayigura 5. Ngende ku ishuri mani. Jyana nanjye. Tegereza siko muzajyana njye ntabwo Ndetse najyana njyana nawe. na Vuyo. Ariko Ndetse ndi nyoko. Mbese mama muhora muri mukompeta gutya. Dore ni uko nguko binshinga amatwi meza. Ntabwo ni umunyeshuri. Ntabwo ibi ngibi byavamo. Ibiki se? Ntabwo Ukuntu kansuzugura. Azabyigira kangahe? Njye mbona ibyiza yakaje akicara hano mu rugo akoza Inde ibyombo wicara? Njye agakoropa. nicara. Uzabikora ariko Ukora iki? burya. Ukora iki wowe? Bakuzanye gukora iki se wowe? Nende umukozi njyewe. Se wagiye wubaha mama wawe. Inde? Ni nka mama wawe. Ntabwo amaze kumbwira ko atari mama se. Ni umukozi rero nimba atari nta kintu nzakora. Azagusobanurire. Nimba nanabi. Ngende ku ishuri Imana. Ntaho ngiye. Ntaho ngiye nsanga se. Musanga se musanga iki wowe? Yari Umaze muhamagaye. iki se? Mu telefone mugende. Ko njye ntaho najyana nawe. Ugira iyihe se? Ntabwo yapfa. Koresha buwate. Buwate se yiki? Ubundi ukuze simati tuba twibitseho ugabanya utwo ngutwo twaka. Ese kwiga wabiretse? Ninde se ubireka? Ukajya gusirenga ko ari byo. Reka reka njye ntabwo ndi wowe. Namubereye. Kabisa. Mani tugende ku ishuri ngiye nigire kwiga. Ubona umwanya sinawubona wo kwiruka inyuma. Wihangane ugende. Ntaho ndi Ese buke. wabigenza gute ko ari wowe umurera? Gusa kumurera urabona uyu nguyu arereka. Hasi waje tukagenda ukagabanya ubwo bugambo. Sha ntaho ndi bujye sinjye kubera. Ntaho ndi bujye pe. Sha. Urabona rwose abo bajama baba bakwitayeho mukuru. Ntabwo bindeba. Reka itonde gake ndaje kanze nkwereke. Ndaje sibyo? Dindira ndaje. Nze nkwereke ukuntu nahoraga mbona. Ese mani kuko waranze warananiranye burundu. Ubwo nkawe uri kumbwira iki? Ese ubwo uzumva ryari? Numva iki se? Ubwo wowe wasigaje inyuma n'amara. N'ubundi najyayo ejo uzongera bakwirukane. Banyirukane ngaruke. Amaze iki se uriya si mama ngo namwubahe kare. Umubyeyi Turaba wese ari yaba mama wawe. Iki se wowe uri kubona afata nka mama? Kubera iki se? Kuko utamwubaha? Nta kumwubaha naka, ahubwo wowe ukabura buri bisa. Njyewe ngiye kuza nyine ntoroka ikigo. Urumva? Nze nkurabura nkoreka ikijambo cyo kuguza icyo kigedo kiduha ibicwa. Sinjye ntabwo nabishobora. Aha uzabikora mana. Ntabwo nabishobora. Reba agasitani mpagaze. Akaze bigize bakangura. Ibisubizo kumaraho iminsi ingahe? Gusa urabona ubwo bimazeho ingahe? Ubwo iri ni itangira. Wapi pe wapi. Umushinga urahomba ntabwo Nta guhomba mana. We ubitekerezeho. wiga gufata mama wawe neza. Nzi ngo ntabwo uzanyumva. Ibi byanyu bimeze. Fatisha. Usanga ari umwenda n'umwe wafuze utakeye. Ukajya kubifura. Meze. Noneho nsanga n'umwenda n'uyu n'umwe utakeye. Utamufasha umufasha nawe ndakwereka. Ntabwo namufasha. Mesa iyo myenda. Noneho nze usanga utayimesa urebe icyo mukoresha. Ntese kubyicaye. Barimo kujya ku. Agiye ku mwana mwiza. Nase vayo. Oya, ntabwo meze nka mama ahubwo wowe mbona warananiranye kabisa. Ayiwe. Sha. Nzaba mbifura ejo ndihananiwe. Ubundi ahantu nturutse muraha. Ntabwo uzabishobora. Sha nawe ngabanyaho ubugamo nimbanza kumbwira. N'amasaha naragutegereje ntawe ndi bwone. Yehe! Ngo nguki? Uvuze nguki? Amasahani? Ngiye nkora mu masahani. Cyane. Wicaye. Cyane. Ugomba kubikora. Waranyibagiye. Nako ntabwo nzi ubundi wowe waturutse he mbere na mbere. Waturutse he? Waturutse he? Aho nigaga. Wiga iki? Ubu tugiye kujya kwiga ku kigo cyiza. Yes we. Ko duha umwamuri Nanyumvira. tujye duserera. Unserera nande nta kintu waza umbwira ngiye urabara nabanze ku ishuri. Yego se. Na teacher yarayamanitse. Wowe maski. Ungira ku murongo nge. Ngwina wishyizeho. Niba ushatse wakwisubira. Ntayo nakubajije ngo ubundi waturutse. Naturutse ku kigo nigagaho nyine bantu. Uri uruwahe se? Uruwahe kutansobanura. Uwa hano mu rugo? Inde. Papa ninjye mwana afite wowe waturutse. Yakubyaye ku ruhande. Umubaze. Nako nakuru umugore. Murujya muncanga. Mani ifura iyo myenda? Urantegeka se? Ndayifura mbishatse cyangwa ntabishaka. Mama yatanze itegeko kandi ugomba kubikora. Nabikora bitewe n'impamvu. Nayo nina nayifura. Ndafuriya papa gusa. Nguki? Ndafuriya papa gusa. Kubera iki se? Ukarewe nubaha. Zari undi nubaha. Mwebwe ntabwo nakirirwa mbariyeho ngo ndabafurira reka reka. Muri impinja. Ntabwo uzabishobora kabisa. Ugomba kujya umwubaha. Mwubaha se atakubyara ikarakora. Biramureba. Ahubwo reka nkwereke urumva. Bati bigenda bisubiza mama. Asi ibi ni ibiki uri kumpa? Ahubwo hano turasenge. Yeah, we. Well, good morning and how are you? Good morning, teacher. Good morning, teacher. Good morning. How are you? We are fine. Are you okay? Okay. Yes. Yeah, now I'm okay. I have a new car. Oh. You? Yes? Teacher Jazima. No, I'm teacher of English. Oh. From this class. Bari barambwiye ngo uzi kwirukana abanyeshuri. What is your name? My name is Kakana, bro. You. Kakana, where are you come from? I come from Kinazi. Where you come from? Kinazi. Kinazi. Ah, okay. Now is the third time. Yeah. I was last day, I was finishing the examination. Yeah. Are you okay? Okay. How many exams you will do? Like one more four. Siko musigaye mutumuzana muri Kinyarwanda. Byo bivanze. Teacher wawe ubwenge bakagukurikira. Ubwenge bwo nabibona. Kuzajya baje bamwembura. Cyagiye mwase mureba ubusitani numva mu mutwe bise byivanze. Gerageza ubwo n'akanyarwanda gake kwa. Yari yagaje. Ubwo ntacingiye kujya mbivugamo gake. Bimeze bite se we? Sawa, ngiye kuri wese. Ngiye kuri wese. Wagomba kugenda usabye uruhushya. Yagaruka wicara. Reka ngaruke. Hasi ubundi iki kinyeshuri ngewe kamubwira. Ese muri Ufite uwo munyeshuri. Wicare mwitonde. Bo noneho ndareba bagenzi banyu, murabizi ibintu bakoze bagira imyitozo. Twagiye mu ga kiriya nahise mbirukana, ni ibintu byumvikana, ni ibintu biri. Ese ko wirukanye amabingo? Genda. Akagenda. Guca ntabwo bishoboka. Ntabwo nabonye mwagize amanota mabi, bizagenda bite? Jesus, n'amanota dufite. Mwagize amanota mabi. Ubu ninde ufite? Ngo ni bande? Biraseretse, biraseretse, biraseretse. Ninde amanota yawe? Ubu se ntabwo ko amanota yawe azava wowe nyine none se Naje njye gushaka amanota ko nahunze imirimo yo mu rugo. Wowe naguhaye iriya myenda ukayimesa, ukoza inyuma, ugakora amasuku byatumye ni ukuri numva nanjye ngize impuhwe pe. Erega ni ukuri nta muntu njya nanga ubundi, aho kuba wakoze iriya mirimo ukayikora neza n'umutima mwiza, nta kibazo. Ngire ngusabire imbabazi, si byose. Ubundi tete wacu urebe ikigori uramubeshya ahita yemera, we nta nubwo ukunda kurusha undi. Yego. Ubundi icyumweru kirashize sinzi ukuntu classe byifashe. Ubu barambuye abana twigana, reka ugende ubabaze, ndi umwana mwiza ndetse nuko ari ikiwerewere kiri aho. Ako nsanze mbeshya ubwo? Ntabwo nakubeshye, tugende jyewe tica ndamwiza ticara kuvuga. Gusa ugomba kuba umwana mwiza, ugahinduka, ugaca bugufiya, ukabigira iki, ukaba umwana muzima. Ese urabona twabana mwabona uburyo bwo duhora dushwana ntacyo byazatugezaho koko? Ntacyo, reka dore ngaha mu ishuri. Iki kigo ugomba kugira disipurine itandukanye cyane gifite mbere, nicyo kintu kigoye kuri iki kigo. Yes, coming. Ah, yes, coming. Don't noise in this class. You come here. Ewa. Aha. Noneho. Cyangwa. Bamukarate muri sakaye. Banze bange mu biganza. Abanyeshuri, abanyeshuri. Sica. Neza se? Noneho pe. None se uri meri wawe yase nyine pe. Murakoze. Sinamwereka ibyo ari byo bikomeye. Ca none se? None se iki cyabagendaga? Ari umubyeyi wawe. Nanjye gusaba n'umwana imbabazi. None se yaba yarakubwiye ibyo yakoze, ko niba n'ubundi uko namwohereje yaje ku kibazo cya disipurine? Urabona atarahindutse man. Tica nawe ntukatuzaneho renge nk'izo. Reba yogoshesha karodineri. None umwana yiyogoshesheje. Nyine kuba mufatanye n'umutipe ngo bari aho bari kugira n'iki n'iki, yaraza arabinsobanurira, ndangije mucishaho umunyafu, ndanamuhana, ariko ntabwo bizongera, ngo azajya yiga akurikira amasomo, ngo ntabwo ibintu bizongera. Rero reka mubwire, kino kigo tujya tuvuga ururimi rumwe, Icyongereza gusa. Ubu uje usanga twari turimo turaganira muri kino kigo tuvuga ku bibazo bijyanye n'amanota bafite. Urabona igihembwe kirasa nkaho kigiye ko kirangiye, none twahagaze ku manota yabo bafite, bamwe ngo baba bakwenje, bamwe baba bamwe baba mwagize. Si demi. Ngo baba mwagize. Ntabwo man, njye ntabwo nubwo wananyigisha, nubwo nyine ufite akadiporoma, ariko nyine buriya man njye ntabwo mba naje kwiga, mba naje kwiga. Yibwira mu banyeshuri. Ako se turi kimwe, njye nditonda tica. How are you? I'm fine. Ah, ubu se ndi kumva cyakwamenye no kuvuga fine. Ushobora kuba wamwigishemo gake. None se mu byo yakubwiye, mu by'ukuri yumvishije ari umwana ukwiye kwiga? Niba umwohereje uri minerval yo kuza ku ishuri, Ako ngiye nkurikira. ejo bundi uzaba utwaye inda Inde? mu minsi iri imbere. Ubwo iyo ni iki niba atayifite se? Aho. Tica nawe nanone iby'inda, n'undi inda arayifite n'umugongo, nawe ufite inda n'umugongo, twese ntabwo agira inda nyine, ariko ibyo ntabwo. Tica, ariko mubyeyi we ntabwo uri kumva aho tica ari kuganira, ni cyerekana uyu mute. Ingorane ababyeyi nabo nibo tuba dukeneye. Ya n'ubundi ni kimwe. None se reba uko aje yambaye nka adéquate. None se iki? Yaje ku kigo. Se Urabona atari umubyeyi ukeye n'abana. Nambaye ibi ntaso wagira ngo nze nambaye gute? Ahubwo nari ngiye kubirukana. Mubyeyi wacu nataraye ni kubwira tica ngo azaze mujugunye n'ibyago mu mwarimu aza kwigisha yambaye ingutura amazi. Ese sibyo? Hano buriya ureka mubyiga uretse n'imyumvire ye. Si nguturu uri tica ufite Yicaye bareka mikoro. nyine nagira ngo mubabarire nyine ntabwo azongera. Nkeneye kwiga nkazatsinda examination. Kuko namuhanye njyewe namushyize ku murongo. Naho imyambarire ni viziyo nyine tugomba kwambara tu. Kugira ngo rero tuvuge ngo turamubabarira. Aya gafege ndayaguha mani niba ariyo ushaka kubwira ngo agiye kwicara hamwe yitonde ngo mwite katana aragenda. Ako tica data arajya he? Urumva se afite discipline y'akambigiramo. Oya ntabwo azazongera namba. Kaba abanyeshuri bose ngiye kubamara. Mpereye ku dore n'uyu Afite amavuka. nk'ubu uyu rero nta n'iminsi ibiri ishigaye nyuma ya kino kigo. Ariko arahageze. Ndaba yitonda. Arahageze ngo ikigo ni icyanjye ngo ni njyewe iki kigo ni njye nigize. Njyewe ndareba bati se iki kigo diregiteri yaba abizi neza ko afite abanyeshuri bamwe. Gasigara niga. Urabona utari kudusakuriza. Ngo ni kumusakuriza ntabwo ari kumva ni Ese urabona atagiye gufata ikayi ngo nige. Erega nambaye neza nkaho cyane nanjye mbe niga. Ngaho tugende musigare ndaje. Base mani. Imana. Wowe ugaruka yakwishe. Yahise agira no kugafaraho amaso. Aho ugiye kuzita n'ibiceri ukuyeho. Ibiceri nkuriho mani none se ino genge wumvise. Oya se tugire uko tubigenza. Yagarutse mwana. None se ah. Ubundi nkawe urakiga kuri iki kigo? Urakiga kuri iki kigo? Usohoka. Ninde wakubwira ngo ujye wogera uno mukobwa? Ninde? Ninde wakubwira ngo ujye wogera uno mukobwa? Ntabwo namwegereye. Ninde? Dore namwegereye. Nizina Ninde wakubwira ngo ujye wogera? Ntabwo namwegereye. Umva uzi ibintu amaze iminsi anesha. None se ubundi wari njyewe namwegereye wari wanyegereye. Iki se? Iki? Zaniye telefone. Ndabibwira ko ko wazanye phone kandi leta yigira. Telefone y'abantu ntabwo ari iyanjye. Zana iyo telefone. Zana turayigufasha Zana iyo telefone. Noneho urumva. None se ubwo tica nayijyana. Oya uyibitera Urumva. Turi bajye bibwira kubivuga. None se ubwo mama naguhamagara. Mureke se mukajya kuzikora mukire neza. Noneho urumva nkweretse ko nongera kwegera n'umukobwa. Noneho tuzatwara ibirenze telefone. Mwamaye telefone yanjye. Mwamaye telefone yanjye. Nyine babigaye n'umukobwa wawe. Sinzi ko namubabarira na diregiteri ubwo abyumvishe namubabarira. N'Imana yayikora. Sinabikora na gake. Ese umva pesa wewe. Oya. Umva nyine manze sigaho. Umva nyine mubwire. Siga. Reka nkubwire. Uzi ibintu basanze? Ticha oroha ndakubwira si. Abe sigaho. Uzi ko ndi ticha? Ibi ticha rega nanjye kandi rega. Ava abanyeshuri abanyeshuri uko bari mu ishuri. Nyine hiyo. Hehe. Abanyeshuri aho tarega. Urashaka kumbwira iki mbwira gato numva. Mu bintu wambwira byose bitari mu Sumva atari byiza nkukoze kuko. Abe sigaho. Oya reka nkubwire. Ibaza abanyeshuri babonye ibi bintu kuri. Sha uyu mwana mubabariye nuko sibyo? Mubabariye. Rega ticha nanagutamo nuko. Wanamwica. Cyaje cyose ushaka. Apapa. Sigaho. Ticha nose nyine mbwira uko tubigenza gute. Ukuntu tugiye kubigenza. Yumva. Kugumya kunkora atagira umunyeshuri usohoka. Bari mu ishuri. Biriya binyeshuri ni ibirara. Ni ibisazi. Babona kimwe cyarangiza mu idirishya kigasohoka. Ubwo gusa babikora we. Wabona bari no guhengereza ariko tubanze twumvikane. Ngombwa ko tubigenza. Umwana wagiye kumusubije. Se hano habaye. Apfa. Aya ariko. Nyine reka ariko nyine. Abanyeshuri batabibona. Oya, ntabyo babura. Abanyeshuri, aba Ahubwo abanyeshuri. nyegera ati so mva ariko. Abanyeshuri se.